Yes, mwaramutse neza mwese abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Mutarama TV. Reka twizere ko buri wese ameze neza, twizere ko buri wese akomeje kugira ibihe byiza cyane. Turi ku cyumweru cange kwa Mungu cyangwa se ku munsi w'Imana, turi ku itariki 6 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2025. Reka nizere ko mwaramutse neza, natwe twaramutse neza, hanyuma mutubwire uko mwaramutse nuko mumerewe mu mwanya w'ibitekerezo. Hanyuma munyemerere mbageza amakuru azindutse rwose ari kuvugwa, amakuru akomeje kugenda agaragara. Amakuru ya mbere ndaza guheraho nuko kugeza ubu ngubu ingabo nyinshi zongeye kugaragara zirimo kwerekeza muri Uvira nkuko bikomeje kugenda bitangazwa mu mafoto ndetse na video bikomeje kugenda bishyirwa ahagaragara, aho bagomba gufata umujyi wa Goma ndetse na Bukavu. Izi ngabo zikaba zururikiye by'umwihariko Kalemi zivuye i Kinshasa. Abantu benshi bahereye muri za Uvira biganjemwo abakurikirana hafi bigendanye n'ibikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bongeye gushimangira yuko Bwana Félix Tshisekedi Tshilombo ari mu gikorwa cyiza, bizanga byakunda igikorwa kiraza kongera gusiga noneho ingabo z'u Burundi FARDC ndetse ingabo z'u Burundi FDNB ndetse n'ingabo za Kongo FARDC zongeye gukora ibindi bishasha, zongeye gukora ibindi bisa naho byananiranye nkuko bikomeje kugenda bigaragara. Ibyo turaza kubyitsaho neza, ariko kandi ndanakubwira byinshi. Ku munsi w'ejo twari twavuganye ko turaza kugenda tugaragara cyane cyane twibanda ku bigendanye n'ibyakomeje kugenda bivugwa na Perezida Kagame mu kiganiro n'itangazamakuru, cyane yuko yagiye avuga kuri byinshi ndetse anasobanura byinshi. Hanyuma Perezida Kagame yavuze yuko ingabo za SADC iyo zibeshya zikarasa ku Rwanda by'umwihariko zari kwatikirira. Byagenze bitse ni ukubera iki yakomeje kuri SADC? Ibi byose nabyo turaza kubivugaho cyane, turaza kubyitsaho. Hanyuma umuntu bita General Kanerwa Muhozi yaje kwandagaza KDF n'igisirikare cya Kenya, aho yaje kuvuga yuko iki gisirikare kirutwa inshuro 10 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Mwabagabo mwe, uyu mugabo rwose, uyu mugabo akomeje gutuma abantu bahondana imitwe. Ndakubwiza ukuri, abantu benshi bakomeje kugenda bibaza kuri ibi bintu. Ubundi ni ukubera iki yavuze iki gisirikare cya Kenya akavuga ko kirutwa n'igisirikare cya Kongo noneho inshuro 10? Nimujye kure rero. Hanyuma mwese reka mbaramutse, mbifuriza ibihe byiza, mbifuriza igitondo cyiza. Yemwe kuba dukurikiye bari baba abaherereye hano mu Rwanda, bari mu Burundi, abari mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi, mwese mbifurije ibihe byiza ndetse mbifurije kumererwa neza cyane. Reka mbabwire ngo rwose abakomeje kubana natwe mukomeje by'umwihariko gukomeza kugira ibihe byiza. Mbibutse rwose gukanda subscribe. Umuntu wese ugeze hano bwa mbere nakande subscribe kugira ngo abashe kuzajya abana natwe, abashe kuzajya adukurikira, atanga igitekerezo, akanda like, afungure no kunzogera. Hanyuma reka nkubwire ngo niba utameze neza komera kandi wihangane rwose. Nkubwira ngo uyu mwanya niba utameze neza, ejo ibintu birahinduka bikaba byagenda neza cyane. Nyemera rero amakuru n'ibiganiro byacu by'umwihariko tuyahere by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi tunavuga kuri Kivu y'Amajyepfo. Nyuma yuko rero by'umwihariko ingabo za nkuko bikomeje kugenda bigaragara zirungitse ingabo nanone zikaba mu 8,000 hano mu gice cya Bukavu, bikavuga ko zishaka kwigarurira agace ka Uvira cyangwa se umujyi wa Uvira. Ingabo z'u Burundi zikongera gushimangira ko zihagaze bugoma ndetse zihagaze neza cyane, nta kibazo na gitoya. Amakuru dukomeje kugenda twakira cyangwa se amakuru akomeje kugenda atugeraho ni amakuru akomeje gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko ibintu bikomeje kugenda bivugwa ndetse n'ibintu bikomeje kugenda bigaragara, noneho byongeye gutuma abantu benshi bavuga yuko nazangabo nta kintu zishobora gukora. Nyuma y'ingabo nyinshi zongeye kwinjira mu gice cya Uvira nkuko bikomeje kugenda bigaragara mu mashusho ndetse n'amavideos akomeje kugenda aracana ko cange arahanwanwa ku mbuga ngurukana bumenyi cange ku mbuga nkwaniro, yerekana ingabo za Kongo ziturutse i Kinshasa ziri kwinjira muri Uvira. Izi ngo zigomba kuza kwifashishwa mu bikorwa byo gufata Bukavu, za Kamanyora ndetse no gufata umujyi wa Goma. Ibi byaje gutuma rero benshi bongera gushimangira yuko ingabo z'u Burundi zikomeje kwakira amaboko mashyashya ndetse n'umusada ngo zifatanye ndetse bakomeje guhuza imbaraga mu kurinda Uvira ndetse n'ibindi bisagara cyangwa se yindi micungararo y'icyo gisagara igiye itandukanye. Ibi kandi bikaba byaje kwishimirwa n'abaturage benshi,
aho ubona yuko bifuza yuko koko ibyo bice bindi nabyo bishobora kuba byafatwa nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Ibi bibaye kandi mu gihe impande zombi zikomeje kugenda ubona yuko zitana mu mitwe, ariko kandi buri ruhande rukaba rwarasabwe guhagarika imirwano mu rwego rwo kugira ngo babashe kureba uburyo cyane cyane iyi ntambara yahagarara ndetse abaturage bakaba babasha kuronka amahoro. Ibi rero bikaba bikomeje gutera impungenge abatari bakeya, ariko kandi ku rundi ruhande abakurikiranira hafi ibera muri bino bice bakaba bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko ibikomeje kuvugwa uko byagenda kose biraza gutuma by'umwihariko biraza gutuma abatari bakeya bashobora kuba bazagaruka mu byabo nyuma yo guhunga. Amakuru tugera avuga ko izi ngabo zirimo guhagarara muri za Uvira kugira ngo zibashe kuba zahabwa amabwiriza mashya y'uburyo zigomba gukora ndetse n'ibigomba kuba byakurikiraho. Hanyuma reka mbabwire yuko Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yatangaje ko ingabo z'umuryango wa SADC by'umwihariko wari warohereje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zifite gahunda yo kurasa u Rwanda, gusa ashimangira ko iyo zibeshya zikabikora zari kwatikirira rwose, ntabwo zari kwava amahoro. Ngira ngo muranabizi RDF ni igisirikare gikomeye haba ku rwego rwa Afurika ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Perezida Kagame yabitangaje ku mugoroba nyine wo kwa gatanu tariki ya 4 Nyakanga mu ijambo yagejeje ku bari bitabiriye igitaramo kijyanye no kwizihiza ku 31 umunsi wo kwibohora. Nk'uko bigaragara, umukuru w'igihugu rero yanenze ibihugu bya Afurika y'Epfo, Tanzania ndetse na Malawi kuba byahorohereje leta ya RDC by'umwihariko intwaro, nyamara by'umwihariko yarimo yica abaturage bayo ifatanyije n'umutwe wa FDLR wakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Ati isi yose by'umwihariko yarareberaga ubwo rero abacanshuro baturukaga i Burayi bajya muri Kongo, hanyuma abandi bavandimwe ndetse n'abashiki bacu byayobeye by'umwihariko bo ku mugabane wacu bohererezwa intwaro, bohereza ingabo mu rwego rwo gushyigikira guverinoma yarimo rero yica abaturage bayo, mu gushyigikira abajenosideri bishe abantu bacu. Harimo hano miliyoni y'abantu by'umwihariko twakatakaje mu minsi 100 nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, bishwe n'ibyo binyendaro nk'uko yabigarutseho. Perezida Kagame yavuze ko kandi urebye umubare w'intwaro zasanzwe mu mijyi ya Goma ndetse na Bukavu bigaragarira buri wese ko ihuriro ry'ingabo zarwanaga ku ruhande rwa leta ya RDC zitari zirajwe inshinga no guhangana n'uyu mutwe gusa, banarwanaga by'umwihariko ahubwo intego yabo nyamukuru yari ukurasa ku butaka bw'u Rwanda. Ati baraje bateranira ku mupaka wacu, muzi inkuru rero by'umwihariko inyamaswa igoma ibukavu ndetse n'ahandi mwabyumva by'umwihariko mwakumva ko by'umwihariko ikibazo kitari ukurwanya icyitwa uyu mutwe, intego yari u Rwanda. Asa n'ugaragaza ko ziriya ngabo by'umwihariko zakubiswe ababaza Perezida Kagame, yunzemo ati muzababaze ibyabaye byari gusa akavungunyikira k'ibyo rero mu by'ukuri twashoboraga kuba twakora. Umukuru w'igihugu kandi yanavuze yuko ingabo za SADC nyuma yo kubona ko ntacyo zishobora kugira u Rwanda zigacika intege, u Rwanda rwazihaye inzira yo gucamo zigataha by'umwihariko zisubira mu bihugu byazo. Yanavuze ko iyo zibeshya rero zigakomeza kurasa ku Rwanda zari buhure n'urupfu cyangwa se n'ibibazo bikomeye cyane. Ati twabahaye inzira tubacungira umutekano kugira ngo basubire imuhira, ariko by'umwihariko bakabaye baratikiriye iyo rero mu by'ukuri bakomeza imirwano, ibyo nta kibazo kibirimo. Ndi kubivuga ubu ngubu kandi n'ejo nihagira ubigerageza muzabireba, sindi gutebya, ntacyo ndi gukora, ndi kuvuga ukuri kushaka by'umwihariko kukumva. Niba afite ibindi bitekerezo by'umwihariko azabashe kuba yabihagarika cyangwa se tuzanabikemura. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yanashimangiye ko ibyabaye ku Rwanda inshuro imwe iryo rimwe rero rirahagije, bityo ko bitazongera kurubaho ukundi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Hanyuma reka tugaruke by'umwihariko kuri iyi nkuru ya General Muhoozi. Uyu mugabo ni umwe mu bagabo bundi abantu benshi bakomeje kugenda batangazwa n'amagambo akunze kwandika ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri Twitter ye by'umwihariko isigaye yitwa X.
kandi numwe mu bantu bavuga yuko bakomeje kugenda bagonganisha ibihugu cyangwa se ibindi. Nk'ubu tuvugana umugaba mukuru nyine w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba akaba n'umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni yose igisirikare cya Kenya KDF avuga yuko icya Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC gikomeye inshuro zirenga 10 ku kiruta. General Muhoozi rero ni mu butumwa yanditse ku rubuga rwe rwa X yagize ati ngomba kuvuga ko igisirikare cya Kongo FARDC nubwo rero bafite ibibazo bimwe ni beza kurusha igisirikare cya Kenya KDF inshuro 10 zose. Uyu mujenerali by'umwihariko kandi yanenze Kenya ku kuba inzego z'umutekano by'umwihariko yohereje muri Haiti by'umwihariko zarananiwe kwirukana amabandi yigaruriye umurwa mukuru wa kiya gihugu nkuko bigaragara. Yanavuze ko akazi kananiwe abanyakenya by'umwihariko mu myaka hafi 2 ishize ingabo za Uganda zagakora mu kwezi kumwe konyine. Ati kwigarurira rero umurwa mukuru byadusaba ukwezi kumwe, abanyakenya byarabananiye mu myaka hafi 2 ishize, ibyo ni nabyo rero twari twiteze by'umwihariko n'ibirwari. General Muhoozi kandi yabwiye umuryango w'abibumbye ko ugomba guha ingabo za Uganda inshingano zo kujya gukora ibyananiranye cyangwa se ibyananiye Kenya ubwo ni muri Haiti. Mu bundi butumwa rero yasabye ko rero ingabo zidasanzwe za Kenya ziri muri urwa mukuru wa Haiti ziba rero zasubije ibintu mu buryo rero mu gihe kitarenze ukwezi kumwe, bitaba ibyo ngibyo UPDF ikajya kwikorera akazi ikabasha guhangana n'ibyo byihebe ndetse n'ayo mabandi akomeje kuyogoza ibi bice. Mbibutse yuko hano muri Haiti rero harimo itsinda rinini ry'abapolisi bo muri Kenya by'umwihariko bagiyeyo ariko bakomeje kurworwa no kubona amahoro n'ituze ndetse n'umutekano, cyane yuko amabanda akomeje kugenda ahindura ibintu ndetse akomeje kugenda anazambya ibintu. Abakurikiranira hafi rero bera muri biriya bice bigiye bitandukanye bavuga yuko uyu mugabo nanone ku rundi ruhande rumwe mu bantu bakunze kugenda basa n'abibasira cyangwa se n'abashaka kunenga imikorere y'abandi by'umwihariko ugasanga ni ibintu bitarebeka neza. Mbashimire tugareke mu kanya.